inkuru zirebana n'akarere u Rwanda ruherereyemo, imwe mu ziheruka kuvugwa ni iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo kiri muri parike y'ibirunga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Agasongero k'iki kirunga kariho ikiyaga cy'ibikoma by'umuriro ibyitwa magma. Iki cyamaze igihe ari cyo kiyaga cy'ibikoma by'umuriro kinini ku isi. Babara ko iki kiyaga gipima metero 600 z'uburebure. Ntabwo hazwi igihe iki kirunga cyatangiriye kuruka, ariko amateka azwi kugeza ubu ni uko kuva mu 1882 kugeza uyu munsi kimaze kuruka inshuro 35, harimo n'ejo bundi ku itariki ya 22 y'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2021. Harangwa abantu 35, ibikoma by'umuriro cyarutse byahitanye. Icyo twita ikiyaga cy'ibikoma by'umuriro kiri ku gasongero k'iki kirunga ni ikimeze nk'icyobo kinini cyane cyuzuye ibikoma by'umuriro nyine, ibyitwa magma. Ku itariki ya 10 y'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1977, kimwe mu bikuta by'icyo cyobo cyahirimye muri ibyo bikoma, hakwakunda inkangu iri ku musozi, maze ibyo bikoma by'umuriro birazamuka biruzura birasendera bitangira kumeneka bimanuka ku kirunga ku muvuduko w'ibirometero 60 ku isaha. Kugeza ubu uyu ni wo muvuduko munini w'ibikoma by'umuriro wabayeho mu mateka azwi n'abantu. Byirunze ku rusisiro bihita byica abantu 600 ako kanya. Ibyabaye wabigereranya n'uko wafata isafuriya irimo amazi arimo kubira ukayijugunyamo ikibuye kinini cyane, y'amazi akuzura agasendera akameneka anyuze impande zose. Mu minota 30 yakurikiyeho bivugwa ko ibyo bikoma by'umuriro byari bimaze gushira ahashobora kugaragara muri kiriya kirunga. Iki kirunga cyongeye kuruka mu 1982, mu 1983, mu 1994. Nk'aho ibyo bidahagije, ku itariki ya 14 y'ukwezi kwa mbere mu 2002, umwe mu mitutu yari yaracitse mu rubavu rwacyo upima ibirometero 13 warashwanyutse, maze bya bikoma by'umuriro bibona inzira. Ni nk'aho isafuriya irimo amazi arimo kubira yameneka mu rubavu cyangwa se mu ruhande, y'amazi agatangira gusohoka. Abantu 245 mu mujyi wa Goma bapfuye baheze umwuka kubera guhumeka ibyitwa dioxide de carbone byasohowe n'icyo kirunga. Ndimo ndagereranya ibikoma by'umuriro n'amazi arimo kubira, ariko ntaho bihuriye mu birebana n'ubushyuhe. Amazi arimo kubira apima degre celsius 100 z'ubushyuhe, mu gihe biriya bikoma biva mu nda y'isi bipima degre celsius ziri hagati ya 700 na 300. Igihe mu 2002 imitingito yakurikiyeho natwe hano mu Rwanda twarayumvise. Ibi ni nako byagenze muri uyu mwaka w'2021. Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Ubwo iki kirunga cya Nyiragongo cyarukaga muri uyu mwaka w'2021, ibikoma by'umuriro cyasohoye bikica abantu abagera ku 400,000 bagahunga. Twese twibajije ikintu kiba mu nda y'isi gituma ijya inyuzamo ikaruka umuriro, maze ikadutigisa ibikorwa remezo twubatse hano ku isi bigasenyuka. Bigiye bikoma by'umuriro ikirunga kiruka biva he? Kubera iki iyo bikimara gusohoka isi imara igihe kinini dutigisa? Munsi y'ubutaka hari iki? Muraza kubona ko munsi y'ubu butaka hari ibinyabuzima byinshi bishobora no kuruta ibiri hano ku isi mu bwinshi. Ushatse bavuga ko mu kuzimu habayo ubuzima. Amabuye y'agaciro tumaranira aba kure cyane hafi ku ndiba y'isi, ajya azamukana n'iriya miriro irukwa n'ibirunga ikayasiga hafi mu birometero bike munsi y'ubutaka, ari naho tuyasanga. Mu nda y'isi hari amazi menshi kurusha aba hano ku isi. Aramutse yose azamutse akaza hano ku isi, yateza umwuzure wazandikwa muri Bibiliya z'ahazaza. Reka tubivugeho, tubahe ikaze muri iki kiganiro. Bigiye bigerekeranye kimwe hejuru y'ikindi, neza neza nka kwa kundi igitunguru kimeze cyangwa se ishu. Kwa kundi ushobora gukuraho igishishwa kimwe ukagera ku kindi, nacyo wagikuraho ukagera ku kindi, gutyo gutyo kugera igeze ku gatima k'imbere. Buri gice cy'isi gifite imiterere yacyo kandi ikagira impinduka izana hano ku isi mu bihe bitandukanye. Bimwe muri ibyo bice by'isi ni byo bigena imiterere yayo tubona, irimo kuba hamwe hari imisozi ahandi hakaba ibibaya. Bimwe muri ibyo bice nibyo bituma habaho imitingito ndetse no kuruka kw'ibirunga. Hano dushinze ibirenge, duhinga, twanubatse ibikorwa remezo, ni ku gice cyitwa cote terrestre cyangwa se ecorce terrestre. Nicyo gice cy'isi gikomeye
kiri mu kitwa litosphere croûte terrestre yera hano dushinze mirenge ikamanuka ikagera ku birometre 100 umanutse hasi mu butaka muri iki gice cy'isi cya litosphere niho hari ibyitwa plaque tectonique cyangwa se plaque litosphérique buri mugabane muyigize isi ugiye ufite aho ugabanira n'undi kenshi hagiye hari amazi agabanya iyi migabane gusa munsi y'ubutaka kure cyane aho tutabona hagiye hari n'ingabano zo zitagabanije nk'uko imigabane igabanije hano ku isi ahubwo zo zigabanije mu bice cyangwa se ibisate 17 munsi y'ubutaka ni nk'uko ubutaka bwakwigabanya buri gice kikajya ukwacyo ariko noneho ibi ngibi bikabera munsi y'aho tureba kure cyane aho tutapfa kugera aha dutuye ntabwo tubizi ariko hari abantu bamwe batuye ku gice cyabo kidafatanye n'icy'abaturanyi babo ariko ntabwo twapfa kubimenya kubera kwizongabano ziri munsi y'ubutaka ibyo bisate biri mu kuzimu binateretseho mu butaka tugendaho birimo birindwi binini biteretseho imigabane yacu ni ibice birimo icyitwa plaque africaine plaque antarctique plaque australienne bajya banita indo-australienne cyangwa se australo-indienne plaque eurasiatique plaque nord-américaine plaque pacifique na plaque sud-américaine ibi bice nabyo bigiye bigabanijemo utundi duto turimo nk'akitwa plaque scotia plaque nazca plaque indienne plaque philippine n'ibindi ibi byose ni ibisate by'isi biri munsi y'ubu butaka bwacu ntabwo ari ibisate by'isi bihagaze ahantu hamwe ahubwo bibaho bigenda hari ubwo bigenda bisatirana cyangwa se bigahungana gusa bigenda ku muvuduko muto cyane ku buryo bigenda santimetero nke mu mwaka niba ujya ubona ahantu hari umututu munini ku butaka niba kuriya mututu waba umanutse ukagera hasi cyane mu butaka ku buryo isi isaturamo kabiri noneho buri gice kikaba kiri ukwacyo ariko kikajya kigenda gihunga ikindi cyangwa se kigisanga kandi ibyo ngibyo bikaba mu buryo buhoraho ibi byose biri mu gice cy'isi cyitwa litosphere iki ni igice kigarukira ku birometero 100 uvuye aha ngaha dushinze ibirenge munsi yaho hatangira ikindi gice cyitwa manto iri mu cyitwa stenosphere uguhera ku birometero 100 ukagera ku birometero 700 munsi y'ubutaka ni igice cy'isi gishyushye cyane kubera ko gifite degre celsius 70 degre celsius 70 zituma ibuye rishya rigashonga nka kwa kundi plastiki ishonga bivuze ko muri iki gice cy'isi hahora umuriro utazima ari byo bya bikoma by'umuriro muribuka ko bya bisate biteretseho ubutaka bwacu bibaho bigenda hari ubwo bisekurana ari bibiri iyo bisekuranye ibintu byose biri hano ku isi biteretse kuri ibyo bisate bisekuranye biratigita nibyo twita umutingito ni nk'uko ameza ateretseho ibintu iyo yanyeganyeje iyo yateretseho byose birahungabana ibi bisate by'isi biri munsi y'ubutaka hari igihe bisekurana maze kimwe kikinjira munsi y'ikindi bagita subduction rimwe na rimwe iyo kimwe cyinjiye munsi y'ikindi ubutumburuke bw'ikiri hejuru burazamuka bukagaragara na hano ku isi dushobora kubona bikari mu musozi witwa ikirunga cyangwa se undi musozi uko niko ibirunga n'imisozi ya hano ku isi byagiye bivuka nko mu ruhererekane rw'imisozi rwa Himalaya muri Aziya na n'ubungubu haracyavuka imisozi mishya rimwe na rimwe ushobora kuzasanga ahantu wari uzi ari ikibaya wazahagaruka mu myaka igiye kuza ugasanga haje umusozi muremure utapfa kurirwa n'ubonetse wese buriya ibirunga byinshi byo ku isi biherereye ahantu ibisate bibiri by'isi biri mu kuzimu bihurira hari ubwo rero bya bisate bibiri bisekurana kimwe kikinjira munsi y'ikindi nk'aho cyagihushije aribyo bya bindi bita subduction iyo bigenze uko bya bikoma by'umuriro birazamuka bikamera nk'aho bicubanganye iyo bizamutse bikagera hano ku isi bihingukira muri wa musozi n'ubundi buriranye aho hantu ariko kuruka ku kirunga nanone inshuro nyinshi iyo ikirunga kikimara kuruka habaho imitingito y'isi bitewe n'ingufu biriya bikoma biba birimo gusohokana ucaniriye amazi mu isafuriya hari igihe birana umuvuduko munini cyane isafuriya igatigita no kuruka ku kirunga niko bigenda hari igihe bitigisa imisozi n'ubutaka buri hafi aho bisohokana ingufu n'umuvuduko utigisa ubutaka bwegereye aho hantu birimo kubera birashoboka cyane ko mu kuzimu kure cyane munsi y'ubutaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'uburengerazuba bw'u Rwanda hari plaque
tectonique ebyiri zegeranye no kuvuga bya bisate by'ubutaka byo mu kuzimu bibiri byegeranye cyangwa se birenze na bibiri birashoboka cyane ko mu myaka ya kera kera cyane mu myaka tutazi byigeze gusekurana kimwe kikinjira munsi y'ikindi kikazamura ubutumburuke bw'ubutaka bugatunguka hanyuma musozi aho dushobora kubona ariko havutse biriya birunga byose bishoreranye birimo n'ibi byo mu Rwanda birashoboka cyane kandi ko munsi y'ikirunga cya Nyiragongo iyo ibi bisate bisekuranye bigashyuha cyane bizamura biriya bikoma by'umuriro bikarenga indiba y'ikirunga bigasohoka hanze ariko kiriya kirunga gisanzwe gifite ikiyaga cy'umuriro ku gasongero kiruka byoroshye cyane kumenya amakuru menshi y'ibibera mu isanzure kurusha kumenya amakuru y'ibibera munsi y'ubutaka mu kirere turahareba tukabona ibicu ndetse rimwe na rimwe tukabona imibumbe iriyo ariko munsi y'ubutaka aho hari iki abantu bagerageje kujyayo ngo barebe ikiriyo umunara muremure kurusha indi yose umuntu yabashije gucukura kuva twaza ku isi ufite ibirometero 12 na metero 262 witwa SG3 wacukuye n'Abarusiya ahitwa Kola ni mu Rusiya uyu bawucukuye bashaka kureba kure bashobora kugera mu nda y'isi ntabwo barenze ahangaha hari mu 1970 mu by'ukuri ntabwo tuzi cyane imbaraga tugenda hejuru hashize imyaka 165 umwanditsi witwa Jules Verne yanditse igitabo yise Journey to the Center of the Earth urugendo mu nda y'isi ni igitabo abarama inkuru y'amakabya nkuru y'uburyo mu nda y'isi cyangwa se hasi cyane mu butaka hameze gusa nk'uko byumvikana uburyo asobanura uko mu nda y'isi hameze ntabwo ari uburyo bushoboka kubera ko nta muntu wagiyeyo ubwoko bw'ingufu ni ukwivumbagatanya n'ubushyuhe buba mu butaka hasi cyane kure y'aho tugarukira ducukura ibyo ari byo byose ntabwo byatuma hari uhagera mu magambo make 1% byo munsi y'ubutaka niho honyine abantu bashobora kugera wagiye mu cyobo kirekire gishoboka aho utageze niho hanini kubera ko 99% byo munsi y'ubutaka ntawe uzi uko hameze usibye gupimisha ibyuma bikabereka ishusho ishobora kuba ihari Professeur Daniel Latrobe wigisha ubugenge n'ubumenyi bw'isi muri kaminuza ya Maryland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika we yemeza ko byoroshye cyane gukora imashini yajyana abantu mu zuba gukorera y'ubushakashatsi kurusha uko bakora imashini yamanuka ikajya mu nda y'isi kubera ko ubushyuhe buri mu nda y'isi ari bwinshi kurusha ubwo ku zuba ikindi ni uko hari ingufu nyinshi zagukanda uramutse ugezeyo mu mutima w'izuba haba hari dogere selisiyusi 15,000,000 z'ubushyuhe kandi ngo ubushyuhe ni buke ugereranyije n'uburi mu nda y'isi ubanza ariyo mpamvu bahita mu kuzimu uwo wabivugaga ni Professeur Daniel Lathrop yigisha ubugenge n'ubumenyi bw'isi muri kaminuza ya Maryland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bishobora kuba bigoye ku bashakashatsi gukora ubushakashatsi ku kintu udashobora kubona udashobora no kwegera igomba kuba ariyo mpamvu hari ibirunga biruka bigatungurana bikica abantu benshi icyo tudashidikanyaho ni uko ubuzima hano ku isi buriho kubera ko hari ubutaka ntiwamenya ko ibitunga ibinyabuzima biri hano ku isi nabwo ubwabwo bukaba ibyo kurya by'ibimera bitunga ibinyabuzima iyo umanutsemo ahagana hasi cyane haba ubutunzi nka zahabu n'andi mabuye ataribwa ariko agurwa amamiliyoni y'amadolari ibyo ni ibibera aho dushobora kugera gusa ku rundi ruhande ubuzima buri hano ku isi buriho bitewe n'ibibera mu nda y'isi kure cyane aho umuntu n'umwe atigeze agera ubashije kumva neza ibibera mu nda y'isi ushobora kuba wasobanukirwa bihagije aho dukomoka ariko cyane cyane ukamenya icyazaza duteganyirije abashakashatsi benshi bitegereza ibirunga bagapima ubwinshi n'ubukana bw'imitingito y'isi bakamenya byinshi birebana n'ibibera munsi y'ubutaka dutaniyeho tunahingaho munsi y'ubutaka tubona kuvuye amabuye y'agaciro afite imiterere utapfa gukeka iteye neza neza nk'ibikorwa remezo tuzi hano ku isi hari amazi aruta yo mu nyanja zose zo ku isi ziteranyije habaye imiyaga n'imihengeri iruta igihitana abantu n'ibikorwa remezo hano ku isi hari ibinyabuzima tutabonye na rimwe nibyo munsi y'ubutaka habaye ubwoko bw'inyamaswa zitaragera ku isi bitekerezwa ko munsi y'ubutaka hari ibinyabuzima by'ubwoko bwinshi kurusha hano ku isi niba wararebye sinema z'amakabya nkuru zerekana inyamaswa z'inkazi zituruka munsi y'ubutaka nibyo hari inyamaswa zishobora kuba atari nini nk'izo dusanzwe tuzi hano ku isi ariko ziri munsi y'ubutaka tugendaho